Ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembero urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Kwi. Ngwino tuvugane kidogo. Kuvugana nande wo ariko. Wakwegeye hinus. Ariko shaho ngwino nkubwire ureke kwiyemera ku mugaba wa ikivumbi. Kwibakunumye wano ngwino nkubwire. Umva mubwirira hangaha ntabwa hava. Mbwirira handa kumva. Ibyo birakureba. Hakini we vie unakwaje. Unataka nini kwa msichana huyu mtoto kama huyu? Mtu gani we? Ariko nyimbira nk'ibyo yeswele by'amafuti kabisa. Ariko rwose. Ubundi subwiri kuvuga ngo iki? Ntanya ntomba zintu ari mahimba himba. Ariko kwi ngo nka uriyemera uranyemera unyemera na iki koko? Koye. Umva wagahungu we. Umuntu nakubaha naho jyumwubaha urumva? Kise nagusuzuguye. Vano tomo kasagira vuba. Kandi muri yenze. Urashaka gukubitwaho? Ah musekurada. Indunkubitase. Indunkubitaho. Wankubita. Nyamunka bari nononga yimbwe itankubita. Ari kundi nkabwo nguguriya nikutinyuka gwa he? Woratinyuka guhagarana na fumbira kubenya urusukwendesha? He? Kwire gushaka imyanda muri puberi? Amare pubere nkahunze byo kugira ngo bakwemere ariko mwajye mutereta neza mukareka kuza mubangamira abantu ariko ubundi ubona ngana nawe wagahungu uri mukobwa ubundi urona gukwire wa mushenzi ntunkange nawe namara ndagusekura uruta cyangwa ngana na surumva mwe rwabita abashuga dadine mukaje mutwemera urumva kandi baraguhonda ngase unje ruvuge agatutu mushenzi gusa guheza umuka nkunige ubusuranigire ongera suvuga ndakuravuze kire kurera atakigende. Ati mureka kuza mwenderanya kubana. Niguniga. Ubusunigi. Kandi ndakubaba none utangiye gukomeza kuza nivugunye. Iyo gakomeza se gusakuza ngo nkwereke. Se byasiza se nimitezi namburu gushaka gukomeza kumusuka bari kindi wagisaza. Ngwiki. Uri kubanga ubiki? Umva icyo naragufunguye kandi naragufunguye we. Urumva naguteye umwaka uzaho. Buretse uzahora muri byo by'ibikene. Yango karero kakaragenda. Iyo hama hamwe. Ndakwiyemye. Nva maherwe ndakwiyemye uranyumva. Ariko none ukuntu ubunteje ingegera, he? Nkiriya mayibo wishaka wiki? Kambo cyo kivugira. Nino mayibo bako kubishaka yuke kwi. Uzi kwirambwe yigeze kugwa mu musarani wanje. Erega niyo mpamvu urubona ameze nk'umusazi. Mu musarani. Ahubwo maneza. Ah baba arayamira bamukuyemo yababutse. Cyane uko namuvuje ubundi yarashize. Ariko z'ubundi wanyemere ko kariyo karete. Nawe ariko ndakureka. Ngo? Niko, kuki uri umugome? Kuki wampemukiye koko? Fumbi. Kwi. Naguye mukiyene. Umva mbese ukuntu yijijisha. Ntiwanyanduje imitezi. Jyewe. Kuki uri umugome koko fumbi? Kandi wabikoze uzi neza ibyo ukora. Ariko ubundi nkubaze. Niwe utinyuka kumbwira gutyo? Ntabikubwira se. Urabona warakoze ibyiza se ngo ngukomere amashyi. Ariko ubundi kwi niki wamburanye mu by'ukuri? Sinaguhaye ibintu byose. Ako niko gasuzuguro. Wampaye ibintu byose se ngo nsambanye. Wabimpaye se ngo ntere ibirwara. Nasoni. Ah. Caceka hose. Ibintu nagutanzeho nibike. Hanyuma nkubaze ikintu cyazo kimwe. Nagusanze uri isugi kuburyo abandi batabara yiguteye, eh? Ariko uzikore mukobwa wa mbere nsuzugwesha. Nawe ni wowe mukuru witesheje agaciro mu maso yanjye. Akira shenete zawe. Fata nibikomo byawe, fata amahero yawe. Ese kwibundu baye kimbundu. Usabi habandu zatera imitezi. Uranyumva? Nani soni. Numvaga nibuze umpamagariye kujya ngo nsabe imbabazi. None uranyiyemera aho bena ko kageni. Ubundi se nari naraburanye iki data? Ngo ngiki? Ariko none uransekeje. Sha, nuko avuga ngo navuga so saa 10. Ariko se ubundi ugurakomeje. Eh? Kwi. Ndavuze ngo nsembe bazikura mu magambo. Urya sibono di. Ariko subundi kwe. Uranze? Eh? Fumbira muzi neza. Kofi. Gutambwiye se. Igize kandi gasaje kwerekana. Urasome supu ya gasaje ukumva ukuntu nurira. Urumva umufa amafi yatunganijwe n'icyamamare gasaje. Umva gasa uragerageza ariko ntago bimeze neza cyane nkuko tubishaka. Icyo musaba. Banzu yongera isupu n'ifi hano. Ubundi mbone kuko amaze ndetse nguhe n'amanota. Hari zine nkabiguha byose hamwe n'ubugari ubundi ukishyirira hamwe. Umva gasa. Nakwitegereje igihe wari umucumba buriya bugari. Ukajya ukora ngo ugutwi ku gipfuko hariho n'ibyuyushya. Ubundi ntabwo nshaka agiye. Ah, igipfuko se gihuriye hehe n'amafunguro? Erega nuko nanyuzwa na murero ubundi igihe gasa cyenda akora. Igipfuko ntacyo gitwaye rekirire.
gasa kirabangamye no guruka imana nande ubwo mubeshya ndabivuze kagamwereka ngawe shyira ifi nziza nziza imwe giso iberanye n'umusore w'ibizigizi igi n'ibizigirana ubundi urabizi ko kuvinzi kwamamaza zanye kwamamaza mbere ayose taje nguhe mpereze aho sigifuko ahubwo yibageje ko ari mwebwe ariko uziko mugaga yambwiye ko buriya kwiyonza gutinda amasaha nk'abiri gusa ngo kugutwi bari bitaba gukuraho burundu umvaga sa nimba utangiye kuvuga ibyo ngibyo urashaka ko narese semi nkaba nahita mbarangaza nakwishyuye ibintu byose nkabere kagewe ngize semi naba ntomboye ukabiruka nkakongera ibindi nyine kandi ubu nahita nihagurukira nakwishyuye ushaka bareka no kwinjira agiye gasake narihaye gusa wenda njye kurusha imigambi mu mfite yaraga izaba hire kigasaba ntukasese cyane kweri uva mubwire uziko kuva naba wegewe kufite imyaka yanjye uzi mfite ariko bwa mbere nabonye umuntu w'umugabo kubitwa n'umugore akambura umugutwi yageze agacece yari arumiwe buriya kofi yereka kwiye cyane arumiwe ariko wowe ntabwo se cyadansi rukuru gifite ibibaraga iyo mbere utaza kunkandagira ku rutugu ngo mbaze kweguka buriya nari gufata kadansi nkagashukuranyagura nkagahindura ivu umva gasa tujya tunubahana nta mbaraga ugira mbaraga ngira ngese nakubise rudomo roko rudoviko nkamuhindura ivu sego gasa ushaka watuze turimo aho sharaje vuga gake iwanjye sha vuga gake zidore ngo yaraje aha ho nabarabivuga vuga gacyaje mukanibura ndetse ngo ndariya munsi iyo bitabo ufatanye bwanyu na dance nari guko ibara muri murera abantu bose bakumira kofi karame aho sha kofi karame ariko ahugiye mu gicyonga Mabuja, eregano gasaje fiti supu nziza nziza n'ubugari bimeze neza kwe. Eh. Aho ushaka gukomeza ukaza ukumva icyo bitumufa. Ni karibu kiriya. Ni yino original umwe. Eh, muri sanga hano kwa mukunda abantu ari yasiga sachi. Bicirana bikubise hasi ubugari supu ndetse na mafini sauce nziza kubi. Cyapa. Pa. Gasaje nawo abarata abantu bagira. Ndababaza. Ndebera kabisa. Ndebera bibizi, bibizi bana. Ndebera uyu unyumvira uyu muntu ukora. Kase muntu yego nuzanye. Uyu buryo wabimeze koko? Ndaraza gutaka gase ndakubwiza ukuri. Ngoma buja. Reka mbwire. Uburyo yewe urya ntakintu uburiho no mwana. Uyu mwana ubona hari nyuma. Una nukirwa uririra ntakintu bitumanuka. Mu safuriya harimo ibintu bimeze neza cyane. Kandi mbarigo. Ngusabye kwitonda. Ntiwongere kuvuga nawe business yanjye. Umuje nshaka nakwishyura ibyo wakoze. Ibyo wankoze muri hit bar wowe. Umva rero gasaki. Nagira ngo nkumenyeshe ko ubucuruzi mukora butagira isuku ntabwo bwemewe na busa rwose babutemewe butemewe nanje se nawe bwemewe na leta rwose ubusa umurenge n'uturu rwantesha umutwe wa mugongo yabifunga kabidanangira ikindi kandi urebye nabi rero nagufungishiriza ukazisanga ufite zero gace ugasubira kwa dasira warakoze maremera Mavu tangiza kiyo subo mwiyegera yabode se subo mwege mabuja mwegere gaza mwegere mutaza kumenya isuku Ekanyegeze yabakire bataza kuburara isafura ndabona muri gushaka kwisa. Shira hasi kofi nabagambaye. Ngirane ndimo ndagufa. Nimusoke muri restaurant yange hagirome n'umutwe. Kofi gasopo have. Yesu ubwo ninde bituma ngamba. Kandi ubona amenye ibyanyu wasanga mwangambaniye. Ubu ninde bituma ngambanye muri twebwe. Wowe. Erega ubona kwihoreye. Urakomeza uracuranga nanjye numva ibyo wigira. Ariko. Erega hani wange we. Hano nanjye ndategeka bigakunda. Tagira ngo ni muri hit by one zones. Yewe. Reka nkubwire. Ukomeje kunshyogoza ntago wanangura nagufata nkakuvanga n'iri ya supu yewe uru uhe se afese ukora kuri mama ntago mu kasa cyave afwe we mwege gasa uziko watume ibintu biba nabi abagome gusa bantu bantu bazima mutinyuke mu ntwari umwana nimurangiza mu ntwari umugore ese rwo mwungutsikira kandi gasa ufite ikibazo cyo mu bwoko bwa probleme Warubize. Arewe. Nimba urugo rwarakunaniye se. Ngirango warize. Uko warashatse uzi ko wigana abandi. Kuki utatubaje imbere yawe? None ukaba urimo gushaka ko tukubakira ubwo wasenye warari. Umva Marigo. Nta nubwo nakongera gukorana namwe. Ntabwo mbashaka. Ni munasohokera vuba. Ese urashaka iki gasa? Kandi gasa nakuyabye warakumva. Ubu guragira ngo kofi ngushyiramo ikintu. Oya kofi. Aza. Kofi reka ngwanya rero mabuja nagishiramo jewe. Mureka tanagukubita umwuko. Ese bone ne mugaba cyangwa. Nabagome. Nabagome bambaze gusa. Mureka nange mbere kuko gasacyo noneho nditana. Mureka mberekeze. Ariko warese mabuja. Mabuja waretse imbwa nkayicapa nkayikubita. Kayiruma no kundi gutwe nkagukuraho. Gasa ndavuze ngo shira hasi umwuko. Wari warabuze cyane Saverina we. Tuguhikiza.
Miri, urabona se nduwa kugira icyo ngura muri iduka ryawe. Narimpanyuze gusa ngo mbasuhuze. Ntabwo ugeze neza cyane Savere. Uzi ko twari hafi kuzakwibagirwa neza neza. Nibyo se koko. Ariko namwe mwaba mwibagirwa vuba koko ye. Ubwo waturenganya koko. Uzi ko hari igihe umuntu agenda akibagirana akazagaruka abantu bamukumbuye. Yewe. Nawe rero narenganya byo gusa nanjye sinjye n'icyaro cya cyuza cyari cyaramperanye warutinzeyo cyane ubu warakize neza se yewe cyane rwose ubu ndi icyuma kandi uramutse ushidikanya wangerageza ukareba da mugerageze ntese save akabo uragasekura neza neza yuhuhu sibyo nkubwira ngo ungerageze se wirebere uti ni impamo n'ukuri pe reka wa musore ujye umfasha agaruke ngutumireza agacupa hirya hariya ahubwo rata n'ubundi nyota yo muri iri soko napfuye kuhagera gusa ibiransaranye ariko Savere nuransetsa ko n'ukuri nishimiye kongera kukubona muri iri soko wari waratwicishije irungu itegure kujya umbona kenshi rero uravugisha ukuri we na pangarase se mugiye kugaruka gucuruza ibirayi Pangarase se ko atabimbwiye ra Ashwe da ntabwo ari ibyo ariko ni nkabyo da Dore nayo naje gushaka ameza hariya mu isoko ngo nge ncururizaho Rekaye ugiye gucuruza imyenda se Rekaye naho nabereye Saverina imyenda se naye ibonere gihe rwose nirorere Ahubwo biwacu twejeje imboga wa muntu we nakaka kaso Uravugisha ukuri ngo se mwazenze yari Saver Kwamo maze gihe kinini mu bibazo n'uburwayi Yewe Keretse uhageze ukirebera gusa. Ahubwo yubu zicuruza, naza nokuri mba nagenda nkakuzanira kanandangurira. Nibyo? Inyinshi ni nziza. Ibyo bintu birantangaje cyane, ariko biranashimishije cyane. Ubu nyine naye naje gushaka ameza muri iri soko, ngo mbe nihishema wa muntu we mu gihe ntarafatisha neza. Nukuri ndagushyigikiye cyane kandi ndanagushimira ko ugenda wisubiraho. Urakoze cyane. Dore ahubwo niba ushaka kugira uwo ushimire uzashimire Pangarase. Nawe yabimfashijemo pe. Ntumbwire ko Pangarase ari wugiye kujya yicara ku meza hamagara abagura imboga. Ashwe da. Ntabwo ari we. Ahubwo ni ubyirukamo ahinga izo mboga ubundi agakorera amafaranga kwa nzungu mbese ubu twarahagurutse ubyumve. Ibyo ntibyabura pe. Kandi sinzi n'utabashimira uwo ari we. Yava hese. Wagira ngo ntube no rwose. Ibyo iki gihe ko nabonye biguruka nta mababara. Aha. Uko biri kose ndumva ibyo wambwiye byerekana ko hari intambwe mumaze gutera kandi buri wese ubazi yashima. Uko bivuga rero wagira ngo hari n'igicere twari twatangira gusarura kuri izo mboga. Gusa ndahamya ko ubuzima bubi mwanyuzemo mu minsi ishize ariko bwatumye ukanguka. Yewe sinzi icyo nakora cyose ariko natangira gucinya inkoro kwa nzungu nubwo bwose akoresha Pangarase ariko nabyo ntiwabisuzugura da sinumvise uvuga ko kwazi Pangarase akora ariko kagiye gatuma mwubura umutwe nakazi kako ariko sinabigenderaho ngo sinzire nibagirwe ibyo nanyuzemo ahubwo aho uramutse ubishatse wantera inkunga jyewe se nukuri miri ese ugira ngo hari aho bukekera Savere muri iyi minsi amafaranga yarabuze kubi erega humura sa amafaranga ngusaba ahubwo nariho ndeba hariya kuri iriya baraza ryawe ndibwira nti wenda wahantiza urashaka kuvuga iki sobanura neza sinsobanukiwe nyine ndavuga ukareka nkaza nkatereka kameza kanje hariya k'imboga aho kugira ngo nkodeshe mu isoko sibyo se hariya se urabona wajye ubona abakiriya Savere wakwigumiye mu isoko hafi y'abandi banyemboga ahubwo se hasiho najya mbona baje kukugurira Nyina bo bose binjira muri riduka ryawe noneho nta nizuba kandi rihagera nta nimvura urabona suhanije bitangirira kamaro aha simbizi da reka nzabitekerezaho nzakubwira Savere nk'imisi mike wowe gusa nuko ubitekerezeho uzambwire vuba ese ubundi wa musore wari gutuma ka kantu ko mbona atinze hari buze vuba ra Naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi. Nyuma yaho Pangarase ahinduriye imyumvire, agahenga imboga abifashijwemo na nzungu ngo barwanye imirire mibi icyuza, ubu imboga zabo zirashimishije. Saverina arasaba Mirindi iseta ngo abashe kuzicuruza. Iseta sarayibona. Ubu bucuruzi bwose buzatera imbere.
yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire. Ni ku mugoroba kuri Radio Rwanda, kuwa mbere saa mbiri n'igice, kuwa gatatu saa mbiri zuzuye, no kuwa gatanu saa mbiri na cumi n'itanu. Ikinamico Umurage muyigezweho n'Umurage Communication for Development ifatanyije na Population Media Center ku nkunga ya UNICEF.